Icyo dufite, ikintu dufite ni ukubagezaho, mbese ni ukuzakora ibintu bishimishije cyane, kandi icyo dufite ni byinshi, mbese inzozi dufite ni byinshi tuzabagezaho. Yeah, nta muntu udakora ikintu adafite intego. Cynthia, harakurikiraho iyi ndirimbo nyuma ya Wera? Yawera. Iyo ni ibanga. Ni ibanga, ariko se rizajya hanze ryari? Eh? Rizajya hanze ryari? Izajya hanze nyuma y'amezi nitwongera gufunga. Mu yindi vacances. Mu yindi Ubwo n'ejo bundi tujye muri Noheli na Bonane. Yego. Okay. Ah, byiza cyane, reka tubashimire cyane, ariko tunabwire abadukurikiye duti nyamuneka mukurikire bano bana b'abakobwa, ni Gate na Cynthia, bari ahangaha kugira ngo babafashe kurema Imana no kwihimbaza, babafashe guha Imana icyubahiro mu buryo bwagutse cyane binyuze mu ndirimbo waririmba umunsi ku wundi. Ariko se imbuga nkoranyambaga mukoresha ni izihe? Ni zose: TikTok, WhatsApp, Instagram, hamwe no kuri TikTok mwitwa ngo iki? Mwitwa gute? Hose ni Hose ni Gate. Gate Cynthia. Na Instagram? Hose. Okay. Indirimbo zanyu usibye kuri YouTube, hari izindi mbuga nkoranyambaga mujya muzishyiraho? Yego. Muzishyiraho na yego? Kuri Facebook, kuri smartphone. Smartphone yo ni ibisanzwe. No kuri Snap. Snapchat. Ah. Ziriyo. Spotify. Spotify. Ubwo ni Spotify. Ariko se utumye nibaza ngo mwiga mu wa kangahe? Tugiye mu wa gatatu segonderi. Okay, muracyari kuzamuka. Anyway, reka tubashimire cyane. Indirimbo nziza nk'iyi ngiyi. Igitekerezo ntabwo ari twe twakizanye. Mbese twebwe icyo dushinzwe Icyo mukora ni icyo ukuririmba. dukora ni ukuririmba. Muri aho ngaho hari abantu batekereza. Yeah, ni byiza, ariko niyo Bosco byaraboroheye kuguhuza nawe mu kuririmba? Byaraboroheye cyane? Experience mwakuyemo cyangwa se n'iki byabigishije? Kuko ni umwe mu bantu bahura n'abantu benshi, bandikira abantu benshi, yewe bakanabaherekeza muri studio kujya gukora iyo ndirimbo. Ndakeka ko nawe mwajyanye. Ariko se mwakuyemo iki? Hari ibyabagoye n'ubundi icyo gihe guhuza nawe? Byari bimeze bite, Cynthia? Ibyo kugorana ntabwo byabura, ariko gusa niyo Bosco ni umwana mwiza, nta kibazo cye. Ikintu cyari kirimo kigoye cyane, nyine tukigera muri studio, niyo Bosco akimara kumva kuririmba kwacu yahise atubwira: "Ikigoyi rero mukireke, nkeneye ibintu biri ku muco." Bitarimo ikigoyi. Yego. Ikintu nakuye kuri niyo Bosco, ikintu namukuyeho, ni wa muntu nimba ari mu kazi, aba ari mu kazi. Ni wa muntu uba ushaka kugira ngo ibintu bye bigendere ku murongo, kandi bibe binameze bibe neza. Binameze neza. Yego. Okay, ati ururimi murukuremo rw'ikigoyi, ahubwo muze turirimbe nyine. Birakunda, havamo indirimbo nziza nk'iyi ngiyi. Yego. Yakiriwe ite? Ubutumwa muri kugenda muhabwa n'ubuhe? Sha, ubutumwa turi kugenda duhabwa ni bwiza cyane. Iyi ndirimbo abantu benshi barayikunze, benshi, kuko harimo n'amagambo meza cyane. Ugiye kureba mu ndirimbo zanyu, usibye iyi ngiyi iriho uyu munsi wa none, ubu ni indirimbo muvuga muti rwose iyi niyo ndirimbo y'abantu, ni iyi? Ni Iherezo. Iherezo niyo abantu bakunze cyane. Iherezo. Iyo abantu bakunze cyane ni Jehova. Yego. Okay, ubwo iryo niyo nari nabajije, iyo bakunze cyane. Cyane. Jehova. Jehova. Okay, mugize gutya mufashe amashusho, mushyizemo umukobwa ugaragara cyane ku mbuga nkoranyambaga, ariko by'umwihariko muri filime harya muri yitwa nde? Miki. Miki. Kuki mwahisemo gukorana na Miki? Miki. Miki, impamvu twahisemo gukorana nawe, ni umuntu mwiza cyane, ubasha kumva, ubasha nyine. Kutishyira hejuru, ariko hari umuntu uhamagara akavuga ati: "Ndi mu byanjye, ntabwo nabasha gukorana nawe." Cyangwa nta mwanya nabona ibintu byanyu. Ntanabona. Yego. Okay, yakinnye nkande Get Miki yagaragaye mu ndirimbo nkande cyangwa se nk'iki yigishaga iki abari kureba indirimbo? Yigishaga abari kubireba, yigishaga nyine uburyo mbese wakakira, wasengera umugabo wawe akava mu ngeso mbi. Of course, role yakinye ni role umugabo urimo. Umugabo urimo. Umugabo urimo, hari agacura berekana aho ari kunywa inzoga, bambese aho afite icupa z'inzoga. Byumvikana ari umusinzi. Yarangiza nyine Imana yamugeraho akazijugunya, akazita ku ruhande, agasenga. Rero kubera ya masengesho Miki yasengeraga umugabo we, yakamugeraho akamuhindura. Iyi story idea cyangwa se igitekerezo cyaturutse kuri Bosco, niyo Bosco? Oya, cyaturutse kuri Kuri mwebwe. Mwari mubikuye hese? Cyaturutse kuri twe gukinisha. Gukina ibintu nk'ibyo ngibyo. Cyaturutse kuri Roza, kuri Mwarebye filime mubona mukwiye gukuramo ibintu nk'ibyo ngibyo. Cynthia, byaturutse he? Byaturutse kuri producer. Yego. Niyo producer wanjye niwe wabwiye ati mubigenze gutya. Yego. Okay, yeah, ni byiza cyane. Reka twakire abantu ku murongo wa telefone 0786455341, batubwire uko mwumvise aba bana banyu, ni Igete na Cynthia. Uriwe neza? Wiriwe neza. Yego. Yego, ni mu Rwanda yasanze. Aha. Reka mbanze ushimire cyane Igete ndetse na Cynthia. Bari kubashimira. Murakoze. Igete, ubundi hari agatsiko twese twarebyeho kare. Hari umuntu umwe wabonye iriya hafi ya mbere. Wabonye? Wabonye iriya zina yanditseho ha na ya. Ya. Aratangira yibaza ukuntu barisoma, biramuyobera. Ariko ni Igete. Reka mbanze mbashimire cyane kubera yuko numvise indirimbo zabo ziraryoshye. Rimwe akavuga ko indirimbo yitwa Uwera nari kuyivugaho, kuko niyo ndirimbo abantu benshi bari kumva cyane. Rimwe na rimwe hari igihe tugenda tukayikoresha no mu bukwe, abantu bakabanza bagasusuruka. Ariko kandi nabonye bafite imbaraga. Kugira ngo uzakuze Miki, ukuze Niyo Bosco, bano ni abasitari tuzi. Amafaranga. Ni amafaranga menshi. Ese twumva ngo rero hari ukuntu babanje kwiyubaka no kubaka ibintu byabo. Nagiye nabonye kuri TikTok wa mukobwa wa Miki witwa Mora yatangiye kuyibyina. Yumvikanye, iyo ubirebyeho ukabona indirimbo uhita ujya kuri YouTube. Dukunda abasitari baba bari hejuru. Tuba muri iyo tubonye ni karimo hagati, Igete ndetse na Cynthia barimo ku mpande, tubita aba bana baragafasha. Kabisa. Hanyuma umaze urabazi uko ni gukumva, urabazi, ariko ni Ndabazi icyo basaba cyane. Ni icyo basaba twihute cyane. Yego. Icyo mbasaba kinini cyane ni ugukora ibibarimo kandi bakijijwe, kuko burya imirimo ukora ni ikugaragariza uwo uri we. Ikindi mbabwira nyine, bongere imbaraga, ariko kandi banisunge ba Alicia, ba Jeremena, banisunge n'abandi bagenzi babo kugira ngo bakore group imeze neza cyane, kuko nabonye mu karere ka Rubavu iyi mpano imeze neza cyane. Wabonye ko ariho baturuka cyane. Yego. Reka mushimire cyane rero, nta bibazo byinshi njye mbabaza. Murakoze. Kuraje, nanjye nka ambasaderi ndahari kugira ngo indirimbo zabo tubafashe kugira ngo zizamuke. Kabisa. N'abanyamakuru kandi bavuze ko rwose ikintu cya mbere mu itangazamakuru iyo yagezeyo, n'amafaranga mwatangiye kuyabona. Mujye mushimira n'abanyamakuru. Uba Reka wimanitse mushimire. ubundi. Urakoze cyane, tica. Yitwa Murwanashyaka Alphonse, ni umukunzi wacu, aradukurikira, ariko afite n'akantu ko kuba adakurikira radiyo gusa, ahubwo akurikira n'ibindi bindi. Wiriwe? Neza. Yego. Komera cyane ku cyumweru. Komera cyane. Witwa nde? Twihuta cyane. Ni Pacifique Rutsiro. Pacifique w'Irutsiro, nicyo ubaza Igete na Cynthia? Bansuhurize. Bakomeye cyane. Ya, aba bana rero, njye ntabwo nari mbazi, ahubwo nabanje kugira ngo ni Dorcas na Vestine we. Ukuri baririmba neza cyane. Oh, byiza cyane kabisa. Nabashimiye cyane. Bakomereza aho ngaho kandi ntibazigere bacika intege. Urakoze cyane, Patrick. Barakoze cyane. Okay, ati bakomereza aho ngaho ntibacike intege. Urumva ko mutanga icyizere, icyo cyizere abantu bari kubagirira ntikizaraze amasinde nk'uko bivugwa mu mugani. Ariko se reka turebe ubundi iyi ndirimbo Wera, niyo ndirimbo nshyashya iri hanze. Ni indirimbo amashusho yayo yakozwe nande? Na Big Big Deal. Big Deal. Okay, Big Deal na niwe ujya ubakora ubusanzwe? Yego. Okay, niwe wakoze indirimbo zose zanyu mwagiye mushyira hanze? Yego. Ubona ko nanone ari indirimbo itandukanye n'izindi zindi. Aha abantu bababwira ko indirimbo imeze neza, ariko se mwebwe mu bwanyu mwibwira iki ku bijyanye n'iterambere ry'umuziki wanyu? Cynthia, mwibwira iki ku bijyanye n'iterambere ry'umuziki wanyu? Murifuza iki? Ni iki musaba badukurikiye nyirizina none aha ngaha? Ikintu twifuza ni uko twazamenyekanisha ivugabutumwa ry'Imana binyuriye nyine muri twe. Tena n'ikindi kintu twifuza ni uko abantu bakomeza kureba ibihangano byacu, bakagenda kuri YouTube, bakandika Gete and Cynthia, bagatanga subscribe, bakanakora na share, bakanatanga na like, kandi bakanakomeza kudusengera, kuko ibiduca intege ni byinshi muri uyu murimo wayo, ariko natwe tugenda duhangana nabyo. Bakomeze nyine badusengere, baduhanga ku Uwiteka. Babashyire Uwiteka. Allo? Yes. Witwa nde? Urere hehe? Wabyumvishe neza, ni Patrick. Nibera hano Rutsiro kabisa, Patrick. Ndumva abo bakobwa bameze neza. Impano barayifite, ariko aho ikomeye cyane. Ahubwo icyo nababaza, YouTube channel yacu bakurikira ku matwi. YouTube channel yanyu ni Igete? Gete and Cynthia. Wandikemo Igete and Cynthia, urahita uyibona YouTube channel yawe byihuse cyane. Nayumvishe kabisa no kujya tubakurikirana kabisa. Yego. Icyo nababwira ni bakomereze aho ngaho kabisa. Bazagera kure kabisa, bazagera kure kabisa. Aya, asante sana. Asante. Uyu munsi bikiri kubagora, Igete, mu muziki wanyu? Ikintu Kibagora, kibaca intege? Ni comment. Comment. Ariko se mu muziki wanyu, kugira ngo mukore ujye ku rwego mushaka, nicyo kibavuna cyangwa se kibagora? Ikintu kitugora ni ukubona Kugira mikorofone neza. Ikintu kitugora ni ukubona nyine kamera. Nta kamera tugira. Nta nubwo wenda abahanzi bose bagira kamera. Hari abazigira. Oya, burya uzareba kenshi baba bashaka aba director nyine bafite b'abahanga. Ariko ikintu kitugora nyine ni ibintu bya kamera. Studio murayifite? Studio ntayo. N'ikindi n'ibintu nyine byo kujya mu banyamakuru nyine. Reka mwunganire. Mwunganire, nta kibazo, yeah. Ikintu kitugora cyane ni gushaka ahantu twambara, aho kwambarira imyenda ye. Mugiye gukora nk'amashusho. Tugiye nko gukora amashusho, umuntu watwambika, bikadusaba nyine ko tujya kuyishakisha. Nicyo kintu kitugora cyane. Tena ikindi kintu kitugora ni ukugira nyine ni ugushaka nyine ibinyamakuru. Ubwo ni promotion? Yego. Kubona promotion birabagora? Yego. Wenda sinzi ikibagora ari igiki, ariko abanyamakuru baba bahari, n'amaradiyo aba ahari. Hano dufite radiyo zigera kuri ebyiri, hanyuma tukaba tunatuye na Musanze, hari andi maradiyo. Iki ni ikintu kitugora. Yego nyine, abantu bagira ngo ni ugusaba, bagira ni ugusaba, hari ababifata nabi. Ikintu kitugora cyane tena ni ukubona amafaranga. Amafaranga yo gukora indirimbo. Yego. Yaba audio, ibyo ni imvune z'abahanzi. Ni imvune z'abahanzi, ariko Yeah, ubwo abaterankunga bari kutwumva, nyamuneka abantu bamwumva mufite uburyo bwo kuba mwafata abahanzi nk'aba ngaba mukabatera inkunga bagakora indirimbo zikomeza guhereza Imana icyubahiro, biba byiza cyane kurushaho. Turi kuzatira umusozo. Yego. Ariko dusatira umusozo, Huguette, mumaze imyaka itari mikeya muri uyu muziki, mumaze kubona byinshi cyane muri uyu muziki.